bukuru nahinduye gusa ninge wagukugize gute gakuhindura gutyo wacecetse nge nacecetse mukomeza kuvuga ibyanyu nge nabo cyangwa kumenya nkamenya ubwo ukuntu byaje umva mama horo w'intanze ntongere no kugegera oya ntabuzabagira mahoro wajyango nabwe wowe uransobanurire ikibazo ku kuko nende nsobanurira umusaza wajuka bazumva ni musaka bikubwira yes wowe uransobanurira kuko we afite ikibazo wafite ikibazo wowe uransobanurira Weho, nundi kankwere kimusa kankwere katuvi hano kwa makanika yiyo abeshya avuga yuko ari we wamuteye inda hanyuma kano kanya nuriya nawe araje bimeze kuriya nge nkeka yuko ushobora kuba ari ikintu ushobora kuba waramukoze nge nabwiye ku mwana wa makanika uriya mugabo rero mbaza ngo ateye yaba amunerereje niba ni impanga yanjye yabonye ni mirande makanika bimaze iki kwiganira bisanzwe pe ako cyane cyane ko nawe atemera iyo nda kuko atayemera ubundi iyo uza kwemera nk'ikwemera yuko inda ari yura muhungu ariko bikibaza mwemerera inda ni yawe ngaho ibaza ubyaye nk'umwana kamera kuri we urabona ari umubyeyi uri kwitegura kubyara ariko kubera ko ifite makanika wifite amafaranga ibintu byawe maze n'ikibazo ibintu byawe birimo tena uko urumva rata Iyo nitegereje neza nkareba amazina Innocent Iyo nitegereje neza nkareba amazina Innocent Necyereza urugendo rurerure mwagenze Kuva mu buto bwanyu mwakabeje gukundana I love you so much Come to me Je t'aime trop Nalingo mingwana Manzina innocent Nukuri ndabashimiye Mwahisemo neza Nukuri murabibanye Manzina innocent Songa mbere turabashyigikiye Yes, kanyizere ko umeze cyane dukujyana kuri Manzina innocent TV Nizere ko wakoze subscribe Wowe wakoze subscribe ndagushimiye cyane aho utarayikora uyu ni umwanya kugira ngo tubashe kubana mu bihe byacu bya buri munsi n'igiti nk'ibisanzwe ubu bagezaho ibiganiro bigiye bitandukanye ndagusuhuje aho uherereye hose mu bice bigiye bitandukanye wowe uri mu majyepfo mu majyaruguru y'Uburasirazuba tubirengera bwaryo abari mu majya Kigali namwe ndabasuhuje cyane ndetse n'abari hanze y'igihugu mwese aho muherereye hose mubasha kumva ururimi rw'Ikinyarwanda nizere ko mumeze neza cyane nyamuneka nawe utameze neza ndagusengiye mu izina rya Yesu nizere ko mukomeje kumererwa neza cyane abari hanze y'igihugu mwese ndabasuhuje cyane cyane abagande b'inshuti zacu cyane z'agadasohoka ndetse n'abarundi muri rusange mwese nshobora kuvuga tugahuza ururimi nizere ko mumeze neza cyane mwakoze subscribe utarayikora uyu niwe mwajya ngo tubashe kubana mu byacu bya buri munsi kano kanya hari umugabo turi kumwe ariko yahindanye araza kumbwira icyatumye amera gutya ariko biri kose turaganira mu minota mike meze neza meze neza nta kibazo komuna se ibintu byakubwiririye ewa rero ukuntu ndi gusa ubu nasubira mu byahenze gute se noneho rero hari naje gucyura umuvandimwe wanjye ariko ntago ndamenye inkomoko y'ikibazo cyatumye amera kuriya rero niyo mpamvu naje kugira ngo nsobanurire ikibazo uko kimeze unyereke n'uwo muntu bagiranye ikibazo ngende mbona ikintu nsobanurira umusaza muri make we ikintu ushaka nuko tukugeza ko wa mukobwa hanyuma weho byibuza ubwo uko bibaye byiza wagira nibyo umwisabira kugira ngo umuvandimwe wabashe kumererwa neza ko byo byiza se yego nta kibazo tujye kugenda tumugereho rero kundi twageze hafi yaho nuko twatangire hafi yaho ngende tugereho turiho ko byifashe Aho nemera kuganira nawe cyangwa se nemera kugira ibyo yemeza byari byananiranye nta kibazo twagiye narebe agaba byoroshye mwabantu ako yaguhindanye mwarwanye ako byanjye yagucitse n'ubundi n'ubundi byarangiye ncitse ubwo nawe mwambone ya ntabwo rero ubona sinzana ariko ubiri kose wewe wenda ushobora kubanza ukaganira n'uriya mukobwa we bwite niwe ushobora kuvuga ati hari icyo muri make nakwanza nawe nk'umuntu mukuru amwibariza bitewe n'icyo ukeneye kuko icyo ukeneye nawe urakizi ukeneye yuko byibuza mu muvandimwe wawe yamererwa neza mukwereke rero muganire ibiganiro mujyana sinzi ibyo ari byo ariko uko biri kose
ngo kubiganira bigahuzwa bikamera neza muganirize rero ndabona sa nkaho ari gukubura uri ya rwose gakora cyane nyamureka kabantu bora nibaza koko eh bibaza bya naha umuntu ndahurira na cyose ni toromani bisazi bisanzwe hatwe bya ntago tuzi uko bimeze so yemwe yemwe muraho ona uri mu masuku yakwishye n'ese ko muke cyaba twasize gukubura basinga zinga byite naza bitese makuru n'ese n'aje ndera so nanzanye rero umuhungu akiye ashaka mu biganire ko ntago yarakuze yifuzaga kumenya okay ni safino ori nde ni perik umbra uga mbere gizina ndiyo baga te mushale ya nago twicara ngonga kwatwishye n'imirimo yawe ariko byibuza ndabyashaka kwisabira nk'umuntu kugira ibintu bigende neza nago kishye nyashaka kunza so ari kintu nashaka ko tuganira biba ibiza wa mu mwanya tukaganira niba biku kijyanye n'iki sitari kumbi ezo gundi na papa kwabonye bari gutangaza ko twabuze umuvandimwe twabuze umuvandimwe mbese muri mwe wabona ugiye kumenya aho ujya kigoryi ngo ni matsiko so nu niwe yes nawe uracyamwite kigoryi mwana ni umukunzi mwakundanye umukunzi bagize iki ako mwakundanye yije munsi nyine kuri mbwira so nagira ngo menye icyo urambwira nkabona icyo ndagenda nsobanurira papa musobanurira iki Ngize amahirwa mvira hangaya yaranzengeje yirwa nyabira mu matwi umwana umwana yabaye umwana Ahubwo nize aho kutagiye gutuma ngiye kugaruka hano Kintu nshaka kumenya nshaka ko umbwira niba umwana utwita rugo Komana aramani tawa Mwabugira gutseke Sutsutswa n'iki urumva Rega Ngiye nk'uko wabyumvise umwana suyu Ahubwo uri umutipe wagira afite ikibazo mu mutwe Nibyuwanyu bimufata ntibyahe bimufata. Nibyahe bimufata. Natwe twabonye guko gusa batureba kuri televiziyo ko afitwa. None ukabure kwifuza iki? Ndifuza ko nyine muri make umbwire cyabimuteye nkabona ikintu ndenda nsobanurira papa. Ukawumva kandi njye wabimushizemo. So, kwavuye mu rugo ari muzima pe. Ubwo rero twagira ngo dusobanure kuko bandangiriye ko ariwo wabona inyatsizi wanyu zaramukurikiye ndayibaza nuko ndakwinginze ko tuvuga ubwo koko nk'umuntu mwakundanye yakomeje kuvuga ibintu nk'ibyo koko ariko njye nkundana nawe iki ariko se umuntu ashobora kwifata tuvuga ko wenda yaje yagusariyeho se wenda avuga yuko ari wo mutinda atari wo yimuta atari wo atigeza muhura nakubwiye ko ari ubwa mbere mubonye ntawe nzi ahubwo ngiye ibintu mwa muri kumbwira ntabyo nzi cyonzi cyurambeshye umwana yabaye umwana n'umwana urambeshye pe imaze mubeshye ngo kubera yuko ngenda bizi neza ntabwo ibi bintu waba utarabigizemo uruhare kubera yuko kubera wenda ushobora kuba ibintu byarabaye kuriya avuga uti ko njyewe n'abantu mu makomite ngenda bibona umunsi ku munsi barimo kuvuga bati se uyu muntu kwa makanika yagiyeyo abeshya avuga yuko ari we wamuteye inda hanyuma kano kanya n'uriya nawe araje bimeze kuriya njye nkeka yuko ushobora kuba ari ikintu ushobora kuba waramukoze njye nabwiye ku mwana wa makanika uriya mugabo rero mbaza ngo ateye yaba amunerereje wazamuye niba ni impanga yanjye yabonye nimero yande makanika bimaze iki twiganira bisanzwe pe ariko cyane cyane ko nawe atayemera iyo nda kuko atayemera ubundi iyo uza kwemera nk'ikwemera yuko inda ari yura muhungu ariko bikibaza mwemerera inda ni yawe ngaho ibaza ubyaye nk'umwana kamera kuri we urabona ari umubyeyi uri kwitegura kubyara uramutse ubyaye nk'umwana kumunameze kuri wawe ukumva umeze gute nyine yego urababara ntago bibura kunsa ntago ubura nyine kwabara bitewe n'iki namaranga mu mutima y'umubyeyi sibyo ariko none ni gute se ushobora gufata umwana ukamushyira kuri papa we kandi uzi neza ko atari papa uzi neza ko atari we waguteye iyo nda none makanika yabihakanye ashingiye kuki ubwo nyine afite impamvu yabihakanaga njye ntacyo namenya gusa ngiye icyo nzi papa w'umwana ni makanika nawe yabyemera atabyemera ni akazi kiwe yabyemera atabyemera ni akazi kiwe
bivuze ngo uriya muhungu mu gihe makanika yaba yabyemeye nta kintu azaba kivuze ako natabyemera uriya muhungu azaba afite icyavuze basenza muhe papa wowe nzamuha umwana kandi atari we basa zanezerwa basa kirawe rese umuntu uramusubyemeye wabiki reba umuntu ako umuntu kwasoze kuri yego nzaye mwemere kugira we nancura kubikora nk'amaranga mutima kugira tereye ukuntu ashobora gukira kugira tereye ukuntu ashobora kuba muzima ako ntabwo navuga ko umwana we kandi nzi neza ko atari we rese mwana wowe urabitekereza yuki rero ikintu ndi gutekereza uyu mu mama ni uzo kuri ntuzi n'ukuntu byatangiye muri make ndashaka we kama umwanzuro ndagenda mereza umusaza njye nimubwire ko umwana atari wotari wamugize ikigoryi kujya kuzerera ku muhanda ngamugira umusazi ubuze ndagenda mubwira ati nahindanye nagerageje kumufata mugenda ugicyure gitashye iwanyu ndagenda musobanurira ngo ntumufate nyine mujyane iwanyu mujyane mujye kumuvuza ahubwo ntawe wamboneye yirukansa aranje nuko ahubwo ngira imana nangarukira kuko nahagaruka birahamye biserere agaragaruka hano se agaruka kwa mariki imana imbabare nahagaruka kuko nahagaruka mana yanjye we naba mujyana kwa muganga mu bitaro by'abarwayi b'umutwe simbiza ahubwo imana imfashe asarire areke bareke kumusaza bimusaza bimuzana hano ahubwo bimusare bimujyane iwanyu ubwo se umwana abaye ari uwe ushaka kumuha taru we tari se wamara ukamuhumukire aho ngafite ibipango azi mbere kubivumbura rero wamugari atari wowe wamugari kubivumbura makanika kwa ko yifite ibipango wasanga wikurikiye imitungo ubona uriya ari umukene cyanjye ko cyajya yari afite 3500 hani ba ntibike bya 3500 avuga ati fata amafaranga njye byibuzanza nkohereza duke ugura imyenda y'umwana ariko kubera ko bifite makanika bifite amafaranga ibintu byawe birimo tena uko urumva rata nimba avuga ati makanika afite ibipango afite n'amafaranga urahantu umukene asa ubukene abakene ntabwo bazaterinda ngo babyare abakene bazajya baryamana n'abantuza gusa ikibazo ntaho kiri rero ubwo ngubwo genda hamya izina ry'imana ko uriya muhungu usibye kumwihakana ngo ntago umuzi ntabwo uriya muhungu ari ubwa mwamubonanye kuko ntago ashobora kwifata ngo aze ngo akubwire ngo wanteye inda atarabimuteye ntibibaho ahubwo wowe ngine tubwizanye ukuri rega njyewe nuko wenda nta makuru menshi nari mfite ako none tubitekerejeho kabiri makanika afite ibipango nibyo koko ako suriya kwako nta kintu afite yamburwe uburenganzira bwo kuba yaba afite umwana ase mubaze wenda ufite abakozi batatu sibyo wenda reka tubijye mu bintu bya fanta sibyo yego wenda umukunzi avuze ati uciriritse mu janeji yasane mu gakombe yego hanyuma uringaniye ati nkuzaniye inaji wenda none uri hejuru muzaniye ji iyo mu gacupa nyine igura 1000 inaji ni 300 kanuze n'iturose watora iyihe watora ibihwanye n'igifu cyawe ushobora gufata ibyo byinshi akubwira urumva wowe n'abadukurikiye mwabyumvise icyo yari akurikiye icyo wakurikiye kwa makanika byumvikanye hanyuma si ubwo nkurikiye byinshi ntabwo ukeneye dukeye njyewe utwo duke n'ibyo byinshi ugira ugasanga ni nta kuko akuzana ibyo byinshi afite icyo gushaka gukurikiyeho uwo wundi nawe akizana avuga ati uyu muntu nawe mudamuteganya mu gihe kinini ariko wa wundi akuzane twa tundi duke umunsi makanika yakwirukanye we akavuga ati aho n'ubwo ndabikeka kubera ko kwa nyogokuru wawe ntabwo uri kwa makanika ibintu nabyo twabyibazaho sinima ntaje kumusura mbizire ako makanika ko nzi ko atoroshye ibintu nabimenye izina ry'imana nabimenye akimenya yuko byibuza hari undi muntu yaya ewana icyo nzi ntabwo uzamushyira mwanze kwicara ngo ngire ntabwo twakwicara
bukuru ndahindutse. Gusa ni giye aguha kugize gushyaka guhindura gutyo. Wacecetse nge nacecetse mukomeza kuvuga ibyanyu nge nabo. Nega nkanzamurira isukari mwabarira. Cyangwa kumenya nkamenya ubwo ukuntu byagenze. Umva mama horo w'intanze kunonye no kugegera. Eh na oya avuye avuta kubita umuntu. Wagira iki? Na ubwo manje nge nago. Oya nge nshaka kumenya umuvandimwe wanjye. Umuvandi ubuje imbere yanjye utetebe imbere yanjye ngo nje kureba umuvandimwe wanjye naso. Nkumba kugime. Nuko nakwese mu mugongo. Kuko ni wowe yanambwiye ko mukunda. Ah ah. Ngira ukuntu ibintu bimeze. Wa muhungu we. Mama makuru ne. Neze papa ndaje namubwira ngo. Eh? Ndi numbwira ya kigori gije kijyanaga gikuri hano ga. Na kigori na kigori na. Asikiga rwa mama ho rubundi. Mungi nuko irwumva kuza n'indirimbo. Na mbegu. Kunza muri suka ncuru mwuka navuze nananiwe. Umwuka ndakunjira kubera wowe. Niko. Ubu bigutete buri yonge wari waraguye umburuje ngo kuri Safina ngakubwije umvandimwe yabaye. Yes. Ni njya mugize kuri ase mushiramo imigozi mushiramo. Yabaye uhari nawe. Yabayeho kandi nawe waruhari. Nari impari. Yes. Ni njya mukuriye mushira mu kagozi ngo ngwino ngo tugende ngo wadagenze gute nako. Gomba kuma makuru yuko ni ibintu bimeze. Icyakuzanye kirongera kigusubiza n'acyo. Ngenda genda menya makuru menya ukuru ko ni ibintu. None wagira nkugire ne. Ugomba kunsobanura. Ahubwo navuze ngo nambye hano mu buntu nawe utanasize bagutse. Eh ntago ngende utansobanurike. Abakurambere biwanyu ntibo bari kubanereza mukaza kurwa mwiki hano ga. Ubu nawe urajunse ari uje wirwa wimanitse muri iki giti cyavuga. Wowe wirwa gusa bagira amahoro. Wajya ngo nabwe gi. Wowe urantobanurire ikibazo ku. Ngende ntobanurira umusaza. Wajya ukaza umufani mose akabikubwira. Yes, wowe urantobanurira. Kuko we afite ikibazo. Wafite ikibazo wowe urantobanurira. Ah, ukamfura amagambo ntaro nk'uko. Uranto banurira weho nundi ngomba kugira kankwere kimusa kankwe nkankwere katuvi hano tugende urumva gibuza nyungu ibya yakubiye wa kugenda cyangwa se mama gari police zi yabahi ibariyo ibakora hano ngaha bantu tugende ubwo ngo ngo umupapa uramubwira ibyo byumvishe nyine ushaka police bari zi gukure hano nawe cyangwa mwese wajyana mu bitaro by'abarwayi bo abakobwa bari abakera tugende abakobwa bari abakera ahubwo se mu ngubu boni Gende mwana.